Ndabashuhuje. Hari igihe ugura radiyo imeze gutya bikakuyobera neza uburyo uri bucurange radiyo yawe FM cyangwa iyindi serivisi uhinduye ibijyanye nayo. Ni ukuvuga ngo radiyo ziri kuza ubu ngubu ntabwo ari nk'iza mbere zakaragwaga na bya bintu bimeze nk'amapine ku ruhande. Aka gatoki ko hagati ni agahindura serivisi zayo, ujya kuri FM, ujya kuri Bluetooth, ujya kuri memory card, ni kariya. Aka ko ku ruhande karahagarika. Kuri izi radiyo FM urayihagarika bigakunda, kandi iyo FM iri gusamira kagufasha guhindura ibihugu, mbese ni nka signal ko gashakisha ibihugu, ni nka kwa kundi uhindura channel, kwa kundi uhindura nyine cya kivolume cyo ku ruhande ushaka ibihugu. Antenne iyo uyizamuye radiyo igasamira, ni ukuvuga ngo FM iri gusamira ukanda kuri ririya touche ukagumishaho iri ryo guhagarika, wamara kugumishaho igacika ugakuraho. Ni ukuvuga ngo aka gatara aka k'ubururu gahita gatangira kumenyasa, ni ukuvuga ngo ibihugu biba biri kugenda byishyira kuri gahunda. Igihugu kizaho yongera isamira ishakisha ikindi, ikindi gikurikiraho, paka ibihugu byose réseau ufite bifata byishyize kuri gahunda. Iyo ibihugu bimaze kwishyira kuri gahunda utangira kubikoresha. Radiyo ubundi igizwe n'aka kanuza gafungura kakanafunga, ikagira kano gacaginga, ikagira akangaka ucomekamo écouteur iva muri telefone no muri radiyo, ku buryo ucomeka ibintu bivugira muri telefone bikavugira muri iyo radiyo. Hakajyaho hano shyira flash n'ahajya memory card. Iyi radiyo niko ikoze. Iyo ni ngo radiyo zongeremo ibintu byinshi zabaye nka telefone. Ibyo ni ibijyanye nayo ubwayo. Ni ngo radiyo ni uku zihari ari nyinshi, zifite design zitandukanye n'amasize atandukanye. Iyi niko imeze. Iyi ngiyi ifite mikoro ebyiri, Bluetooth yayo ni uku yitwa. Iyo uyisacinze Bluetooth ifunguye, Bluetooth izina ryayo ubonaho ni relay. Bivuga ngo aya matouche niyo ayigize, nirwo ruziga rwayo ruyikoresha. Iri touche rirahagarika, iri rikaguhindurira aho ushaka gucuranga, nimba ari memory card, nimba ari flash, nimba ari radiyo, nimba ari Bluetooth. Aya matouche gukuramo na teranye rimwe ukanda ukagumishaho rikagabanya rikonongera, ni nayo ahindura ibihugu wamaze kubona usacinga.